again ndi munsi n'uyu nguyu kabisa twagarutse ni kuwa mbere ndakwifuriza uwa mbere mwiza narabikubwiye ko imbadu kubadukanye niyo igena umunsi wawe cyane cyane ariko rero intangiro utangiranye icyumweru cyawe ni umva uko utangiye umunsi wo kuwa mbere bigena uburyo icyumweru cyawe uri bukirangize mujya mubyumva uburyo ki ku munsi wo kuwa mbere ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu benshi icyumweru cyabo gipfa kubera ku munsi wa mbere kandi kubera ko bavuga ko mu cyumweru cyose umunsi wa mbere ni ubugoye kuko tuba dufuye mu ma weekend twananiwe tugeze guteye so nje rero niba ari ikintu nshoramo cyane hari ibintu ntajya nkora ntago njya nsohoka mu kabari ku cyumweru buracyari ku wa mbere never making niba ari ikintu nshoramo no kugira ngo wa mbere wanyu umeze neza nuzuye imbaraga ndi muri vibe za done vibe master kandi mba ngomba no kumakinga shwa ku wa mbere mwinjiyemo mfite n'amafaranga icyumweru nyinjiyemo amafaranga ari aho ngaho arishwashwa papa nanasoza cyane aba VIP bagiye burimo murabibona yuko mumeze neza cyane ku munsi w'ejo twigeze kubikoraho turaribwa rwose ngira ngo ikipe zo mu Butaliyani mwaribonye ko ikipe ya Napoli yaratsinzwe Milan ikipe zo mu Butaliyani kandi umushuti waje byo mbwira ati ikipe zo mu Butaliyani sinzi ukuntu zigira ziro tuntu tw'amanyanga menshi cyane so bigenda gutyo ariko mitamubwira ntakiri kare cyane duhita tujurira Man City zitaratangira Man City twakiguje kubona ibitego bibiri irasa bitatu tuba twongeye kubisaho over ya kabiri n'igice kwa Real Madrid yari imeze neza rimwe na 82 birapayira benye Bayern Munich nayo yarishije abantu benshi nabonye munyandikira murira batira turishije ariko twebwe twiguriye over bro ya gatatu n'ibice kabiri n'ibice bitanu kipe narabivumbuye bisigaye biza byigize Caritas ibaze Bayern Munich abo yarishije bwe nyine abantu mutari muri groupe mwihangane nuko nguko nyine ubuzima bumeze nuko nguko bigenda ariko iyo winjirwa joininze abandi iyo winjiye muri groupe ya VIP waranyandikiye kuri iyo nimero s'il vous plaît ukambaza ngo nshaka kujya muri groupe ya VIP uyu munsi hari umuntu ndi bunere kaze mushake ndakuziye muvandimwe ndakuziye we umuvandimwe naramubwiye ngo kujya muri groupe bisaba kwishyura arangije arambwira ngo none se ngo ndishyura kugira ngo habiki wari wanyandikiye kugira ngo ubundi habiki kubera iki munyandikira nyine bemeze bitura umuvandimwe mba nabuza abantu nganira nabo hari mfite inshuti mfite abavandimwe namwe bwose iyo twakoranye neza murabizi ko hari nakuyemo hano inshuti nyinshi cyane abavandimwe benshi cyane none ese wowe uraje noze ngo hayipari ukumbwiye ngo ningushyire muri groupe nkaguhipari nje naraye mvunika ndi mu bushakashatsi nkora ibiki n'ibiki warangiza ukambwira ngo nze ngo ngushyiremo nabwira ngo urasaba kungurira agasoda ugahita umbwira ngo kiki kugira ngo habiki ese ningwereza ipari yanjye ugashyira amafaranga yawe ukarya nje ubwo nyine ubwo ndabona mu byitwa ibiki tubyita icyo kiganiro kiraba kiri mu cyitwa kiraba kimaze mwajya mureka guta umwanya mwabavandimwe niba mushaka kuba VIP VIP kimwe mu bintu agomba kumenya nawe babwiye hano kuri YouTube channel you have to take the responsibility of your time management ukamanaging igihe cyawe ase wowe mana wanjye we nimero mutwandikiraho niyo ngiyo rata mutubwire icyo bisaba mutubaze icyo bisaba tubibasobanurire mufite bwasi hariho promotion mu by'ukuri muri no minsi mikuru yaburyo ko banyirizwa rya 40% kuri ko umuntu asanzwe yishyura nizere yuko mwese muri mu bigenda muryoherwa kandi abari kwinjira muri no minsi rwose turabashimiye cyane muri mu mugenda mufata icyemezo cyiza uyu munsi rero ndaziganiraho nzihereye hehe ndaziza kozanere ijya kuri share ku rugo Manchester United igiye gukinira FC Bournemouth ekipe ya Bournemouth imaze imikino igera kuri 5 itaratsinda match nimwe Bournemouth yanganyije na Chelsea ubusa ku busa Bournemouth tsirwa na Everton kimwe ku busa Bournemouth tsirwa na Sunderland 3-2 Bournemouth inganya na West Ham 2-2 Bournemouth tsirwa na Aston Villa
kubusa bamufitindwa na Manchester City ibitego 3-1. Match imwe 2 3 4 5 6 ekipe ya Bournemouth nta ntsinzi irabona muri Premier League, itsindwa 4 inganya 2. Manchester United na ekipe itari yatsindwa muri match 9 ziheruka gukina muri shampiyona y'igihugu cy'Ubwongereza, kubera ko iyi Manchester United mbere yuko itsinda ekipe ya Wolves ibitego 4-1 yari yanganyije na West Ham 1-1, yari yatsinzwe match imwe na Everton, yari yatsinze Palace 2-1, yari yatsinzwe na Everton 1-0, yari yanganyije na Tottenham 2-2, inganya na Nottingham ibitego 2-2, itsinda Brighton 4-2, yari yatsinze Liverpool ibitego 2-1 mbere yuko batsinda Sunderland. Urumva ko Manchester United rwose udukipe yagiye itsinda dufite n'ukuntu dufitemo n'akabaraga, dufite akabaraga. Abasore ba Manchester United mu by'ukuri bose basa naho bahari kugeza kuri ubu ngubu, keretse n'ubundi umusore harimo Guayen Benjamin Sesko, umusore Amadiaro ndetse na Amadiaro na nani uyu Brani Mbeumo ndetse na Nusser Mazloui baraza kuba bakina match za nyuma mbere yuko bafata ukwezi ko kumanuka mu gikombe cy'Afrika, bakaza kuba bacapa kabisa igikombe cy'Afrika. Ese barasiga bahaye Manchester United amanota 3, niko kazi bafite gakomeye cyane. Reka iyi match twizere Manchester United tuyigure gutsinda umukino plus both team to score. Mbere ya byose amakipe yose bazinjizanya, ariko basi tuvuge ngo wenda Manchester United ishobora no kuba yatsinda umukino, cyangwa se tubibare gutya iyo ari yo yose itsinde plus both team to score, kubera ko ntabwo mbonesha zamu rya Manchester United ritinjira mu gurazo. AS Roma mu gihugu cy'Ubutaliyane kuna manota 27, ese ishobora go profita kurangara kwa Napoli maze ubundi igatsinda ikigira amanota 30, ikabisatiriye neza cyane ikipe ya Napoli n'ikipe ya AC Milan. Mu by'ukuri no mwanya wayo rero barakira cyakoze imwe mu ekipe nziza muri champion y'Ubutaliyani bagita Como rero ya CSKA Fabregas, ikipe ikina umupira mwiza cyane rwose. Ikipe rero rwose ifite umusore bita Nico Paz nimero 10, muze kumureba, ndabizi umupira mu Butaliyani nabonye no kuri YouTube, usigaye uri screen yawe kuri televiziyo yawe kuri internet to mu Butaliyani, nabonye no kuri YouTube usigaye uri abantu bazi. Ese ko muzaze mbere ku buryo muzajya mureba mu mupira mu buryo bworoshye ku gatelefoni kanyu, ukaba uri ku live stream ya kare ku isi yose bidacika kandi. Rero Roma na Como no mukino uribuze kugoye cyane, ndaza kuza kugusaba kuza kugura over ya 1.5 ibikubiye neza mu gihugu cy'Ubutaliyani. Rwose murabizi ko ibitego bikunze kuba ari ibisazi, over rero ya 1.5 ibikubiye neza cyane. Ekipe ya Braga, ekipe ya Sporting Club de Braga igomba kubitira n'ikipe ya Santa Clara mu championnat y'igihugu cya Portugal, bayita Liga Portugal Benfica kabisa. Braga rero ndaza kuza kuba nyigusaba kuza kuba itsindo mukino FC Porto na Estrela Amadora. FC Porto na Estrela Amadora muri VIP, ndaza kureba ikintu nabagurira kuri no Porto. Porto rero ndaza kwigusaba gutsinda. Porto muri no mwaka mu gihugu cyabo iragaragara nkaho iri serie, kubera ko imikino 13 ku manota 39 yashobokaga yasaruye 37. Itegeza bivuze ngo yatsinze mu match 12 inganya match imwe yonyine, kandi nabwo yinganyije niba ni Benfica niba ni Sporting ntabwo nibuka neza. Urumva ko yitwaye neza. So uyu munsi rero iragomba kubikira rero ikareba irarusha uyu munsi wa none amanota 2 ikipe ikurikiye, ariko n'itsindi uyu munsi urumva irahita iterekamo amanota byibuze ikirongo cy'amanota 5. Urumva ko Porto muri no mwaka mu gihugu cya serie pe irashaka igikombe nyuma y'imyaka nk'itatu mu by'ukuri cyangwa ingahe idakoraho, ariko warayagarutse. Ndaza kwigusaba kuza kuyigura gutsinda umukino mu gice cya mbere. Hanyuma Fenerbahce Istanbul ikubakubikina n'ikipe ya Konyaspor. Fenerbahce ku mwanya wa 3, noneho niho yagiye
bigeze, kubera ko ekipe ya Onrona irimo iragenda yitwara neza mu by'ukuri, niyo yari yabaye ifashe umwanya wa gatatu, mu gihe iyi Fenerbahce itari yakina, ariko Fenerbahce no gutsinda gusubiza umwanya wayo, mu gihe ekipe ya Napoli bito ya Galatasaray yo iri ku mwanya wa mbere yarakataje, harimo difference y'amanota agera kuri 6 kuri ubu, ariko ni ikintu numva arasigara mu byibuza 3. Izi kipe ziba zikubana cyane zo muri Turkiya, ndazikunda cyane. Iyi match rero ndaza kuza kuyigusaba kuza kugura ekipe ya Fenerbahce kuza kuba itsinda gorazo, itsinda kabisa umukino. Munami ndagukunda cyane kuko nawe wahisemo kudukunda, nutwandikira kuri iyo nimero 0794488632, urinjira mu bo nawe bakorera ku mafaranga buri munsi ukabizi ko ugomba gukorera ku mafaranga. Ngwino unyandikira umbaza ngo birasaba iki kugira ngo mbone iyo pari, ese nta mafaranga ngahe ndiguze kuba mwishyura, ndabigusobanurira maze ubundi ubyuzuze, hanyuma tutangire dukorane neza 5 kuri 5. Imana ibarinde, reka dusubire ku munsi w'ejo n'ibiganiro byacu, dovyoze nyinshi. Abantu b'icyongereza mumbabarire cyane rwose, weekend yari yabaye ibisazi, ariko ndaza kuba ngaruka neza cyane, ndi kwitegura uburyo bizajya bikunda neza 5 kuri 5. Imana ibarinde rero, ciao meza meyo.